Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyakomeza kuganira ku ngorane z'abahanuzi. Ejo twabonye ingorane ziterwa n'imitego abantu bagenda batega umuhanuzi. Uyu munsi tugiye kureba ku buzima bw'umuhanuzi. Ubuzima bw'umuhanuzi mu by'ukuri nubwo aba ari umuntu nk'abandi, ariko abantu bamutega imitego ndetse bagatekereza ko ashobora kuba atari umuntu nk'abandi. Ugasanga rero iyo mitego bagenda bagutega uri umuntu igenda nayo ubwayo ikugusha mu ngorane. Nubwo rero ibikugusha mu ngorane bwose Imana irakurwanirira nk'uko ejo twabivuze, ariko ntibibuza yuko nawe urwo rugamba uba warurwanyeho ndetse rukanaguhangayikisha. Burya iyo ubuzima bwiswe urugamba ni ukuvuga ngo buba bukomeye. Haleluya. Muvandimwe mwiza, rero turi ku rugamba, ariko hari urugamba abantu bagira kubera wenda ibyaha bakora, hakaba n'urugamba abantu bagira kubera akazi bakora. Uyu muhanuzi rero ntabwo aka kazi yakitoreye, ahubwo agiye kubonabona biraje bimuguyeho. Kubw'ibyo rero ntabwo twakabaye tuba impamvu yo kugira ngo ahirime, cyane cyane ko Imana akorera ari nayo Mana yacu iyo tubyemera nyine. Umuhanuzi rero ubuzima bwe burya buba buri ku karubanda. Icyo kintu njye nkivuga cyane. Izi rero nazo ni ingorane. Muvandimwe, nta muntu udakunda ibanga, nta muntu udakunda icyo twita privacy, nta muntu utayikunda rwose. Ukavuga uti niba wenda naburaye mbese bihere mu ibanga, niba byageze gute bihere mu ibanga. Ariko iyo Imana ikugiriye uboneka gutora, kenshi na kenshi burya ibikugize uwa rubanda. Ibintu byinshi rero bibaho hehe? Muri rubanda. Ugasanga nyine ubuzima bwawe buramenyekana, bijya bitubaho cyane twebwe abantu nyine bagerageza kugenda mu murongo w'Imana. Usanga nyine biba bitacyoroshye, kubera yuko Nyagasani Imana burya yagutoye arakubwira ati ngiye kugutuma, ngiye kukohereza. Iyo agiye kukohereza rero burya ni nkaho kuvuga ngo abakoherejeho abaguhayeho ubutumwa. Abaguhayeho ubutumwa rero abaguhayeho navuga ngo ijambo, ubagiraho ijambo, ariko nabo bari kugiraho burya mbere yuko bemera ko ubwo butumwa bwawe buturuka ku Mana, bagira uko bagushishozaho. Ibyo rero bikaba nacyo ari ikindi kintu bo bakora mu buryo bwabo, bakagira igihe cyo kugukorera analize. Burya rero iyo umuntu ari kukwanaliza aba ari kukwigaho nyine. Iyo umuntu ari kukwigaho rero no kumwihisha biba bigoye. Usanga kenshi na kenshi bitewe wenda n'akazi umuntu akora, umuntu ashobora kujya ku karubanda bitewe n'akazi akora, ariko kenshi na kenshi usanga nk'abakozi b'Imana kwihishira bibagoye. Ujya kugerageza kwihishira ugasanga nyine ntabwo byoroshye. Hari igihe Nyagasani Imana uvuga uti Mana mpishira rwose, wenda tuvuge wabwiriwe cyangwa waburaye mu rugo nta kigenda, uri umukene se, ukavuga uti rero ngewe nzagerageza kubaho mu buzima bwanjye buciriritse, ntawe nzabangamira, kubera ko ufite Imana mu mutima. Uwo wasengeye rero akamenya ko hari icyo ufite gituruka ku Mana, aragenda akabwira undi. Waba wiyicariye iwawe wajya kubona ukabona bakuguyeho, wenda nta nawe ufiteho kubica, nta n'icyo ufite cyo kubagaburira, mbese muri make ukabona bakuguye. Buriya rero uba wabaye umukozi wa bose, cyane cyane ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ingabire itangirwa akamaro rusange. Iyo ari akamaro rusange rero ni ukuvuga ngo uwayihawe ababaye uwa rusange. Uwa rusange rero ntabwo aba akiriho umuntu ku giti cye, uwa rusange aba yabaye umuntu w'abandi. Icyo rero bikunze kugorana cyane, kuko usanga ibanga ry'umukozi w'Imana rigoye. Ushobora kuvuga uti ngewe nk'umukozi w'Imana ngiye ahantu mu kabari nicare wenda nywa agacupa, ariko uhava umenywe n'abantu byibuze batatu. Mbese ugasanga icyo nakwita privacy ya wa muntu w'umukozi w'Imana mu by'ukuri iragoye. Kandi aho ngaho twongere tuhibukiranye, wenda ndavuze ne ukajya mu kabari gufata agacupa, wenda abantu bakavuga ko se umukozi w'Imana anywa agacupa. Yego, hari abatakabujijwe, hari abatakabujwe. Ngewe ntabwo Yezu yigeze uruhushya rwo, ntabwo yigeze amuze kumwizuke ko niyamaye ubushobozi se, bwe ndavuga ngo iki, ntabwo yanyemereye mbese kunywa inzoga. Yambujije ate rero? Yambuje ko zimbihira, namwe nkumva reka data rwose, nkumva ntajwi nta kigenda.
ko rero kujya kwihata ibintu bya nta kigenda nkumva nta mpamvu ihari ariko hari abantu rwose bakorera Imana ariko bakumva ko kiragenda nibabe bana kigenda bakavuga bati ahubwo atakabonye se bakorera Imana ibyo ngibyo nabyo nzi ko bibaho ubwo rero agiye mu n'umuntu ukorera Imana muri ubwo buryo ntabwo njya mutera ibuye n'ukuri Yesu Kristo ko mundeba rero yanyambuye amabuye kera nyiri umwana mutoya nararagiraga noneho iwacu twe dufite ihene yakundaga gutukana ikagira n'amahane rwose burya ihene nazo ziba mbi hari ihene zituje n'ihene mbi ubwo rero iyo ngiyo rwose iwacu rwose yaratukanaga igakunda kugira amahane ubwo rero kugira ngo nyiragire cyangwa se kugira ngo ari wese ayiragire ahoranaga igiti mu ntoki icyo ni icya mbere ikindi kandi ugahora n'amabuye rimwe na rimwe ndetse tukayashyira no mu mifuka kugira ngo nijya kona nze kubasha kuyigarurisha iryo buye kuko iyo hene yagiraga gutya ikareba izindi ku jisho igahita yirukanka ubwo rero kubera ko yabaga itugoye mu kuragira niyo wahozagaho ijisho ariko kandi ukaba wicaranye bya bibuye kugira ngo nishaka gutoroka uhita uyikubita ibuye uko niko twari tumeze buriya rero ubuzima twagiye tunyuramo hari icyo mba buri kudutegurira niyo mpamvu njya mbwira abantu nimwakire ugushaka kwa data hari impamvu nabaye umushumba w'igihe gitoya ntabwo naragira by'umwuga ariko ibyo njya mbivuga ariko nararagiye nkajyana amatungo nkajyana n'abandi bantu duturanye se cyangwa se n'abandi bana b'inshuti zanjye tukajya kuragira ikintu cyitwa kuragira amatungo ndakizi rwose nuko navugaga rero ko twabaga twicaranye amabuye ayo mabuye rero niyo narayujuje umufuka kugira ngo ihene nijya kona uhita ufata ibuye kenshi no kujya kuragira rero twajyanaga imyambaro ifite imifuka kugira ngo uze kubona uko ushyiramo amabuye ubwo rero ibyo byose njya mvuga ntibyagiye bisa naho bidukurikirana no muri roho ubwo ni ku mubiri noneho kuri roho rero hari igihe umuntu burya aba afite amabuye buriya kugira amabuye kuri roho bibaho ugahora uri umuntu witeguye kuza gukubita cyangwa kurasa umuntu uwo ari wese uri bukuvugisha umuntu yagusoza ukumva ugomba kumusubiza nabi umuntu yakureba nabi ukumva ugomba kumwishyura nawe ukumva mbese ugahorana ibuye mu mufuka abantu benshi baba bafite amabuye mu mifuka mwabavandimwe banjye ndavuga imifuka ya roho nayo y'umubiri turi smart rwose ahubwo nubwo tukidodesha imyenda ifite imifuka yewe n'iriho no kubera amatelefone cyangwa bakawushyiraho ari design uvuga uti ni agafuka ariko k'umurimbo haleluya ariko iya roho yirahari kandi myinshi ya roho ntabwo ari yo gushyiramo ibigi kuko mu mufuka ushobora gushyiramo telefone ushobora gushyiramo udufaranga wenda uragiye mbese akantu kakugira akamaro ushyizemo rero mu mufuka wa roho ushyizemo akagirira abandi akamaro nabyo ntacyo byaba bitwaye ariko akenshi na kenshi mu mifuka dushyiramo ibihemukira abandi ugahora mbese witeguye kuza guhangana n'umuntu uri buze kukuvugisha uramwereka ko ufite amabuye none rero nayo ndiho nkubwira ni Nyagasani Yesu agiye kuntuma yanyambuye amabuye yaraje arandeba ati Louise ufite iki ndamubwira nti dore rero Nyagasani cyambere cyo ndasa nabi mu biganza kuko nasaga nabi pe ikindi cya kabiri dore ibyo nambaye uko bisa kuko ntabwo ushobora kujya kuragira wambaye neza ikindi cya gatatu dore imifuka yanjye bipakiye mu bari byinshi ugasanga umwana aravunika avunwa n'amabuye ibinonko amabuye y'amasarabwayi niko twayitaga mbese amabuye uri kuvunika kandi aravuna kuko abaremereye noneho Nyagasani Yesu aravuga tumva rero kugira ngo tugendane banzure kuri ibi ngibi ibyo bibuye ibyo binonko ibyo mugenzi ugana mu ijuru ntawe ndi kukubwira nishugunye ibyo binonko cyangwa ibyo bibuye ufite uri umugore umugabo akavuga ati umugore wanjye navuga yanyica uri umugabo umugore wawe akavuga ati ibeshye uvuge nubwo asenga ahora na rozari ari kuriya mugabo ntashobotse uri umwana ariko ababyeyi bakaba bari kuvuga ngo nguriya muntu ngo wakwibeshya se ngo naho yateretse ngo n'isabune ngo wibeshye ukanakora ku isabune ngo ibyo ni ibibazo bikomeye ukaba uri umubyeyi cyangwa se muri ababyeyi abana bakavuga bati ababyeyi bacu mu rugo ntibashobora kuvugana mbese ubwo urumva mu by'ukuri ufite amabuye mu mufuka wawe ni ukuri muvande jugunya ayo mabuye
haleluya. Mwaretse tugakorera Yezu tudafite amabuye koko. Njewe nabaganya afite, ndabikubwiza ukuri, nabaganya afite mu mifuka, ariko niteguye kuza gukubita iyo hene, kandi iyo hene nkaba nzi ko nijya kona ndi buyikubite. None muvandimwe, witeguye nayo kuza gukubita umuntu, witeguye kuza kugira nabo umuntu? Erega yaba we yatwaraga kugira ngo ibyonera Kristo byigizeyo ntacyo byaba bitwaye, ariko amabuye dutwaye na Yezu ariko tubwira kurekura nta mabuye y'inabi, nagara ayineza. Yesu Kristo rero yanyambuye amabuye, nicyo navugaga. Hasigaramo dukeya kuko nyine kimuntu nubura nk'akabuye ukomeza kwihambiraho, ari nakuhisha akakubwira tutujugunye, ariko ukagira utwihisha. Nagega mbona abana, kandi murabizi bavandimwe, abenshi nyine wenda n'udafite umwana cyangwa se utarareze umwana, ariko byibuze hari aho ujya ubona abana hari ukuntu baba bari nko ku ishuri, noneho akagenda agafata ingwa ya mwarimu akagahisha. Umwana nubwo ugira ngo nta bwenge bundi afite, aragahisha, amenya uko ahisha ingwa rwose kugira ngo aze kugatahana. Ashobora no kugahisha mu mufuka, wamubwira tufite ibiki mu mufuka, akawuhisha mbese adashaka ko iyo ngwa uza kuyivumbura. Natwe rero tujya duhisha ingwa nyine Nyagasani akakwambura amabuye, bya bindi byose ukabirambika hasi, ariko kubera ko mu mutima udatuje ugasigarana akantu uri buze kwitabarisha. Hari ukuntu twajyaga tugira ingwa mu mufuka, naho rero wakwanga umwana cyangwa wamurakaye ukagenda ukamwandika, ukavuga uko biri kose nubwo ntamukubise ariko ndamwanduje. Iyo ngwa rero nayo iba ari ikintu kibi. Ubwo rero niyo ngwa hari igihe tuba tuyifite tuteganya kuza kwandika ku muntu, ntabwo rero Nyagasani Yezu nayo yayishaka ko tuyigira nibigamije ikibi. Noneho rero navugaga iki? Navugaga ni hari umukozi w'Imana, Imana wenda ibitabuza kujya kunywa inzoga. Erega naho navuga ni njya Nyagasani Yezu Kristo ajya kuntuma, yanyambuye amabuye nyine anyambura n'ingwa byose, mbese Imana ako mfite njya kubona nkabonaje kukanyambura. Avuga ati sinshaka inabi kuri wowe, gusa nyine ntago byoroha. Ubwo rero nuhura n'umukozi w'Imana ukamubona nyine yagiye kunywa ko gacupa, usanga byabaye ikibazo. Ngo mbese ngo n'umukozi w'Imana aranywa, ngo mbese n'umukozi w'Imana, reka rero bazagufate wasambanye. Muri bakimomo ngo mwari muzi ngo umukozi w'Imana wa muntu w'umuhanuzi. Kandi ubwo rero kubera ko wafashwe usambana, ubwo ubuhanuzi bwavangiwe, byahise birangira kubera ko wafashwe wiba, ubwo birarangiye ntukiri umuhanuzi. Kubera ko wafashwe wenda utukana, ubwo mbese byarangiye ntukiri umuhanuzi. Abantu benshi rero bajya bamenya kurebera ku mpano y'ubuhanuzi, bazi kuyibatiza no kuyambura abayifite. Zerega ni ingorane ndi kuvuga zo kuburi rubanda nako uruwa rusange. Abandi bari bamwibye muri abantu 10, ariko bajya kureba agasanga harimo umukozi w'Imana umwe. Yewe mbese waruzi ibyo wa mukozi w'Imana, mbese ntabwo wabimenye? Baba we wa mukozi w'Imana buri nakibivuga. Ubwo kandi ugatangira kwigira no umuntu wagira abantu inama, nakibivuga ngo umuntu arabeshya ngo nagakorera Imana, ngo nimureba ngo none bamufashe yiba. Ndabyibuka umuvandimwe umwe kandi wabugufi cyane, mbona ari mu bibazo ariko nabiciyemo. Rero njya mbivuga abagenzi tugana mu ijuru, ntimukagire ngo naciye mu kabazo, naciye mu rubazo. Ubwo rero ndahangayitse cyane. Umuvandimwe umwe aragenda abwira mugenzi ati ariko ntakibabwira, ntakibabwira ko mama Louise rwose nta mpano y'Imana afite, ariko yaba afite impano y'Imana akaba ameze kwe. Ati nyamara nababwiye kuva kera kuri mugore asenga amashitani, ati mwanga kubyemera, ati ntimubibonye ngo bigaragajwe n'ikintu uko yaguye mu madeni, nuko yagize ingorane zo guhomba. Ese ubwo ingorane hari aho zitaba? Kuko mu minsi ishize twasanze umuhanuzi ari umuntu nk'abandi. Ni umuntu usonza nkawe, ni umuntu ukenera kwambara nkawe, ni umuntu ukenera kwiga kugira ngo abone ikimubeshaho, mbese ni umuntu nk'abandi. Hari umukozi w'Imana ariko ari umuntu nk'abandi. Abo muri audio z'igifaransa nabahaye ubuhamya, kandi namwe narabubahaye abagenzi tugana mu ijuru. Kuko ubu wenda nyiraho ngaho reka mbibabwire, Yezu aza kubabwira kuri Babiloni yambwiye kubivuga mu ndimi zose. No kuvuga ngo mu gifaransa twavuze turi kuvuga kuri Babiloni, mu cyongereza turi muri Babiloni, mu kinyarwanda turi muri Babiloni. Wenda inyigisho zigenda zitandukana, kuko ntabwo mvuga ngo ibyo navuze mu gifaransa nibyo ndi buvuge mu cyongereza, nawe wabigusubirishamo ntiwabishobora. Ahubwo ni ukuvuga ngo niba wenda turavuga ngo titre y'inyigisho ni Babiloni,
noneho nkayigisha uko roho w'Imana ambwirije mu cyongereza, uko roho w'Imana ambwirije mu gifaransa, uko roho w'Imana ambwirije mu kinyarwanda. Noneho rero narindiho mvuga ukuntu umukozi w'Imana nabahaye ubuhamya abo muri audio z'igifaransa, ukuntu njyewe Yezu yamunekeye muri 98, ibyo njya mbivuga. Noneho mu mwaka w'ibihumbi 2005 irangira, ubwo nibwo na gatanu irangira nibwo banshyize kuri liste y'abantu bagomba kwirukanwa aho nakoraga. Noneho iyo liste nyigiyeho twari babiri, baravuga bati umwe agomba, twari babiri twembi bagomba gufata icyemezo ku mwanya umwe. Noneho rero umwe baravuga bati, bamwe baravuga bati turabona iyi poste Louise ariwe wagombye kuyigumaho kuko amahirwe nari mfite yari menshi kurusha mugenzi wanjye twayipiganirwagaho mu buryo bwabo nyine bwabo bakoraga icyemezo, bafataga icyemezo cyo kusezerera abakozi mu kazi. Noneho baravuga ngo wari directeur general nyine ngo yango Louise ngo arasenga, ngo umuntu usenga ngo jewe ngo ntabwo ngo ashobora kunyemeza ko akora neza, nubwo nzi ko ntacyo ntabarwa twigeze tumwandikira ko yakoze nabi, ntacyo muziho kibi, ariko umuntu usenga jewe ibyo ngibyo ntabwo mba mbyumva neza. Mu by'ukuri nagiye kuri iyo liste ndetse bamushyira kuri gahunda yo kwirukanwa kubera ko nsenga. Umuntu rero w'Imana cyangwa se umuntu ukorera Imana ntago ari ukuvuga ko hari umuntu ibintu byose bihira, aho azatambuka bizihuta, aho azicara bazahita bakoma amashyi, ntago ariko bimera. Umuntu w'Imana arahangayika, umuntu w'Imana araruha, umuntu w'Imana ararenganywa, umuntu w'Imana mbese umuntu w'Imana bibaho rwose. Haleluya. Ubwo rero icyo nashakaga kukubwira, iyo ubuzima bwabaye ubwa rusange burya no kukwigaho biba byoroshye, uwo ari we wese aba agufiteho ijambo. Ubwo rero niwumva bagufashe wenda wibye, bati wa muntu w'Imana yibye, umuntu w'Imana akababaye umuntu w'Imana, bati rwose noneho nuko bikaba nyamara ariko rero ngewe nemera ko umuntu w'Imana ari umuntu nk'abandi. Kandi muri audio zabanje mu bihe byashize twigeze gufata umwanzuro wo gusabira abakozi b'Imana, ndetse cyane cyane tuvuga ku bapadiri. Byo ngibyo ndumva tubyibuka, dusabira abantu bagusha abapadiri mu byaha, ko twaje gusanga ko padiri ni umukozi w'Imana ariko ni umuntu. Bityo rero kugusha padiri ni akaga gakomeye. Kandi ijambo ry'Imana niryo ngiye kuza kugarukaho mu kanya, ritubwira ko abari abantu bameze ngo nk'umunara wubatse mu gahinga, kwihishira ntabwo biba bishoboka. Umukozi w'Imana rero nawe aba ari umuntu, mu by'ukuri aba ari umuntu uri public, musaba yabaye umuntu wa rusange, abantu bamuhuriraho abaturutse. Iyo rero bigenda neza, umukozi w'Imana nyine akorera Imana uko abantu babishaka, kuko buri uko Imana ishaka siko abantu baba babishaka. Hari igihe umukozi w'Imana imukoresha mu buryo bwayo. Ibyo bintu njya mbivuga cyane, ijya yemera ko umukozi wayo aca mu kintu kiniki kugira ngo Imana imukoreshe iki ngiki. Ingero ndaza kuzitanga, ariko reka mbanze mvuge kucyo twari turi kuvugaho. Abantu rero bakubonye wakoze icyaha bakihutira kumenya ko wagikoze, ariko aho wihaniye ntabwo bo bahamenya. Bityo rero ingabire abantu bagatekereza yuko ari iy'umukozi w'Imana akora kwigenda uko bo bashaka. Nicyo navugaga, uko bashaka rero ni gute? Umukozi w'Imana agomba guhora yambaye imyambaro igera ku birenge, bwo ndavuga babakozi b'Imana. Mbese nimvuga umukozi w'Imana nawe uhite wumva ukuntu mushushanya muri wowe. Icya mbere agomba kuba yambaye ibintu bigera ku birenge, yari umumama. Icya kabiri ntabwo agomba kuba yaradefirije. Icya gatatu wenda agomba gushyira agatambaro mu mutwe. Icya kane agomba, iyo ari umugatolika agomba kuba yambaye ishapure rwose, ndetse byaba ngombwa agashyiramo n'eshatu cyangwa enye. Ngewe ngendana amashapure, ariko nyagendana mu isakoshi, ntabwo nyagendana mu ijosi. Amashapure rero ngendana mu isakoshi ni ishapure ya rozari, ubwo ni imwe. Ishapure y'ubutatu butagatifu, ubwo ni ebyiri. Ishapure y'ububabare, ubwo ni ishapure eshatu. Izo shapure uko ari eshatu wongereho n'umudari wa Bikira Mariya,
n'umudari wa Karumeli, mbese ubwo ngubwo reba nawe iryo josi iryo josi ukuntu waryo hari umuntu twigeze guturana ajya mbyibuka cyane yambaraga ishapure cyane ndetse cyane, noneho abona akazi mu kabari, abantu bakavuga bati se wakuyemo iyo shapure wajya hejuru y'abakiriya uyambaye, ati ntabwo naguramo ishapure, ati kuko ishapure irantunze, mbese bamwitaga maseri. Nuko ishapure rero yarayigumanye koko, ariko hari ibintu bijya binsetsa cyane. Iyo shapure yabaga ikimenyetso cy'ubukristo bwawe byaba ari byiza cyane. Uwo rero umwana w'umukobwa baje kumutera inda, ayiterewe hehe? Muri ka kabari yambaye ya shapure. Hari abantu rero batumwa b'intumwa za shitani bujya bakureba bambaye amashapure baturiye, ahubwo ari we tujya kugusha, noneho ya mashapure akaba impamvu yo kugira ngo baze bakwirukaho. Simvuga yuko tukwiriye kuyareka kugira ngo abadayimoni batatumenya, ntago ari cyo nshaka kuvuga, ahubwo ngenda nshaka kubwira abantu ni none ayikomeraho uyikomera, ariko ikomeye no mu mutima, apana kuyikomeraho byo kwereka abantu rwose kuyikomeyeho. Nuko rero dufite ko twashushanyije umukozi w'Imana, umukozi w'Imana kandi agomba, mbese turamurambika yewe tukanamushushanya. Reka rero tuzahure n'udafite ibyo ngibyo. Buriya ntabwo ari umukozi w'Imana, nta mukozi w'Imana umeze kuriya. Kubera iki? Nyamara haleluya, ceceka mbikubwire mugenzi ugana mu ijuru. Haleluya, umukoresha aramuzi. Haleluya, yamuhaye n'ikarita y'akazi. Haleluya, wowe uhera he uvuga ko atari umukozi w'Imana? Haleluya. Ese reka nongere nanjye nyikubaza, abasirikare bose bahora bambaye uniforme? Reka da, abasirikare ubwo bakomeye mbese batari mu kazi baba biyambariye civilian, niko tubyita. Kandi burya abasirikare bakomeye, reka nanjye nyikubwire mugenzi ugana mu ijuru, ntabwo baba bafite imbunda, ahubwo baba barinzwe. Haleluya, abasirikare bakomeye ntabwo baba batwara imbunda, nkubwiza ukuri. Abasirikare bakomeye baba barinzwe, maze baba bafite imbunda, bakaba ari babandi babarinza. Rero ya amena, niko bimeze. Iyo wamaze kuba umusirikare ukomeye nuko biba bimeze. Ntabwo utegetswe kwambara uniforme iyo utari mu kazi, icyo ni icyambere. Ikindi cya kabiri, ntabwo utegetswe kugenda wambaye imbunda mu gatuza ngo bigaragare ko uri umusirikare. Oya, inyenyeri ufite n'amapeti yawe birakugaragaza, akavuga bati uyu ni umusirikare ukomeye. Haleluya. Nuko rero iyo umaze kwambara za nyenyeri nyinshi cyane na haleluya ku rutugu rwawe byuzuyeho neza, haleluya, umva byuzura ku rutugu bikuzura no mu rupapuro, maze umukoresha wawe akaba akuzi kuri generali cyangwa se uri major, sinzi uko batandukana amapeti y'abasirikare ntabwo mbizi. Haleluya, abamukoresha baba bazi urwego rwe, maze bakavuga bati kubera ko uyu nguyu ari runaka mujye mumurinde, ahubwo ajya ahorana abantu bamurinze. Haleluya. Nuko ikikubwira rero wa muntu ko ari umuntu ukomeye aba yifitiye akantu k'ahantu, noneho rero akaba agenda yifitiye agapistori katanagaragara rwose. Maze rero iyo urugamba rukomeye, iyo hageze n'umuntu ushaka kugira ngo agire icyo amukoraho, wa muntu afata pistori agahita ko agaragaza uwo ari we. Haleluya, bakavuga bati uyu ni umuntu ukomeye. Haleluya. Nubwo atagiye afite yambunda, burya rero abantu bazi iby'imbunda bavuga ko za zindi bambara mu ijosi burya ngo zidafite imbaraga kurusha pistori, niko bavuga. Ntabwo nigeze nkora ubwo bushakashatsi, sinigeze njya mu gisirikare, ariko nubwo bushakashatsi sinanabubajije, ariko uko biri kose nitubibaza tuzabimenya, niba ngombwa tuzabibaza. Uko biri kose amakuru nk'ayo ntabwo bakwanga kuyaduha, kubaza gusa ntabwo bakwanga kuyaduha. Yewe niyo wajya kuri Google, kuri internet ukareba ukavuga uti imbunda yitwa wenda Kalashnikov, nindi yitwa pistol, sinzi ubwoko bwazo uko zigenda, ntabwo nzi uko zikurikirana, ariko urebye no kuri internet waza gusanga n'ibiciro byazo biratandukanye. Icyo ni icyambere. Ikindi cy'abintu burya n'ubushobozi bwazo buratandukanye, noneho n'uburyo ziremera buratandukanye, kubera ko ya yindi ihendutse bitwara na byinshi, ariko kandi iranaremereye cyane. Aka kandi gatoya rero kagura menshi, ariko nikanaremera burya, kandi nta nubwo kagenda kavuza induru. Ubwo rero nashaka ko kwibwira kuri wa mukozi w'Imana waramushushanyije umugira ko ari umusirikare ugomba guhora yambaye uniforme.
akaba yambaye imbunda mu ijosi, yambaye za nkweto za gisirikare cyangwa za gipolisi, uwo niwe nzemera ko ari umukozi w'Imana, uwo ni nawe nzemera ko ari umusirikare. Ariko nyamara njyewe ndaso kera reka nkubwire tukiri abana ndabyibuka twajyaga tumwazanya ngo ndakumwaje niba utekereza ko umusirikare ari uko ahora ameze, ndakumwaje niba utekereza yuko umukozi w'Imana uzamubwirwa nuko azahora yambaye iniforume we wamudodeye. Haleluya! Umukoresha aramuzi kandi yamuhaye akazi amwizeye, ibindi wowe icyo ugomba gukora ni iki rero? Umva amabwiriza guhaye. None se reka nkwereke, umusirikare yaje iwawe niho yaba yambaye civil, aje mu kazi araza akakwereka ikarita agakubwira ati ndi umukozi wahana. Iyo akweretse ikarita ugomba kwemera ikarita muvandi. Ngo none se ngo kunyereka ikarita mwenyereka na uniforme zawe, uyawe ikarita umenye ko ari umukozi waho hana, ariko bindi bikureba wiki. Bari abantu tujya dukunda kwinjira mu bintu ugasanga umukozi w'Imana ngo ari kubundi ngo yasengeye hehe na he, ngo ari kubundi harabamaza, ngo ariko mama Louise ngo ugira peri spirituel. Ibyo bikureba wiki, akira ijambo ndi kuguha ibya peri spirituel n'ibyanjye n'Imana. Kwa ari spiritualite yanjye we bikureba wiki. Hari ubwo rero nakubwira ni none muvandimwe ni Nyagasani Yezu yambwiye ngo jya kwisambanira. Nigeze mbikubwira? Nigeze ngo ngane muvandimwe ngo jya kwiyibira woya? Ahubwo njyewe ndakubwira niba wanasambanye, kuko bibaho. Niba wasambanye, niba waguye mu cyagaruka kwa Yezu arakubabarira, umwami amahoro arababarira. Njyewe nicyo mba ndi kukwibwirira. Kandi Yezu Kristo yambwiye ngo nkubwire ngo arababarira. Arakicaye ku ntebe y'imbabazi. None mbikubwira ndaba ngize nabi? Nakweretse ikarita yanjye, ariko ikarita yanjye ubundi ni iyihe? Reka nayo nanjye nyipfuke. Haleluya! Hano mushaka kuba muri publique ngo kugira ngo twemere ko ari umukozi w'Imana. Oya, ikarita nayihawe na kiliziya muri batisimu. Hari ikindi no gukomezwa ku ikarita yanjye biriho, urumva? Maze rero narangiza nkakugana ndi umukristo nduwa Yezu. Haleluya! Uko nasezeranye mbatizwa, none ndakomeza kumwemera. Haleluya! Njyewe mba namamaje kwemera kwanjye ngo umukozi w'Imana, ngo ariko bundi ngo yabitorewe hehe, ngo yabihawe nande? Nabihawe na kiliziya, mbitorerwa imbere y'imbaga y'abakristo igihe bamaga batisimu. Ubwo ikibazo nticyoroshera, ariko basanga abantu ngo ariko bundi ngo abantu bo ngo ko bihangishaho ngo ni abakozi b'Imana, ariko ubundi babihawe nande? Ubu rero uyu munsi turi kuganira ku ngorane abakozi b'Imana bagira zo guhora bajondorwa, bajamburwa, bagira gute. Ejo ni kuwa gatanu tuba turi mu isengesho, kuwa gatandatu ndaguteguje. Reka buriya ngenza njya mbaha randevu aho bikunda zanya nanga randevu mu gihe turi mu umukozi w'Imana. Noneho nzakubwira umukozi w'Imana ninde, undi ninde, tuzabijya imuzi, kuko iyo mbivuze gutyo muri rusange urabyumva. Bakwaje umukozi w'Imana ninde wamumenya, ariko nzakwereka uburyo uwo ari we. Ariko biri muri Bibiliya, ntabwo nzakoresha ijambo ryanjye. Noneho reka tugaruke rero. Umukozi w'Imana ukaba wamurambitse, agomba kuba ameze gutya na gutya, agomba kuba yambara imyenda imeze gutya na gutya nkaho ari wowe ugiye kumuha akazi. Kandi agomba kuba yarize amashuri aya n'aya, agomba kuba, ugasanga abantu hari ahantu najyaga njyana ubutumwa Yezu yigeze kuza. Yezu Kristo nawe ntabwo burya tworohereza abakozi b'Imana, burya baravunika cyane. Nuko rero Nyagasani Yezu akaza arambwira ati hagurukana ubutumwa bunjyanire mu bihaye Imana. Niba hari ahantu rero hagorana mu buryo bw'ubutumwa, ni mu bapadiri no mu bihaye Imana. Haragoye. Ngewe nabwiye Yezu ikiruta wantuma no muri leta, dore ko bajya bavuga ngo urumva ngo muri leta biragoye. Nta kigoye muri leta kurusha uko bigoye mu bantu bihaye Imana. Nuko ababikira rero nababwira ni Nyagasani Yezu yantumye ngo se ubundi ngo Yezu Kristo ngo yagutumye, ugasanga batangiye kukureba, erega bahera ku birenge bakageza ku mutwe. Ngo ariko se ubundi ngo ugira umugabo? Nimfite umugabo. Ugira abana? Se nimfite abana. None se warize? Narize. Ubu se wize amashuri angahe? Ukagira kandi ngo bwari ko kuganiriza kubera iki? Arashaka kumenya amashuri
Louise arashaka kumenya ikibazo ufite mu buzima ngo kugira ngo amenye ko ubutumwa butari bwo. Bararebera barasuzumisha, umva baracyasuzumisha gukora ku muntu, kandi ibintu byarahindutse. Ubu hari icyo bita termometre, niyo bashyiramo igipimo. Igipimo ugiye kwa muganga, hari igihe uba ufite umuriro utabizi cyangwa se ubizi, bo rero bakora ku muntu bakumva nta muriro afite, uyu ni muzima, kandi wenda umuriro umurima ariko urihishe. Hari umuvandimwe ugana mu ijuru uherutse kumbwira ukuntu yagiye kwa muganga bagasanga yarwaye hypertension y'imbere, mbese yagaragaye ajya ari kujya muri koma mu buryo bw'umutima utera mu biki byose, bagasanga wenda hari ari muzima, ariko no kuvuga ngo hypertension ariko ubundi ku bantu bayirwara icyo nacyo tujye tukibaza. Hari umuntu ushaka gukora ku muntu gutya ku mutsi ngo uvuge ngo hypertension ngo iyi niyo ngo ni nyinshi cyane. Hari abashobora wenda kubisuzuma simbizi, ariko none ubu haje ibyuma bishinzwe, hari amapare yabishinzwe, ushyiraho umuntu nuko apare akaba yivuga. None wowe uracyari muri ya systeme ya archaïque yo gukora ku muntu ngo afite umuriro koko, ngo ntawe afite. Shiramo igipimo. Haleluya. Shiramo igipimo uramenya niba afite umuriro cyangwa atawufite. Ubwo rero nashakaga kuvuga kuri ba bantu basuzumisha ingabire, bazisuzumisha uburyo bwabo bwite. Ngo ariko ngo niba ngo avuga Yezu cyane ngo buriya ngo koko ngo ashobora kuba muzi, kandi nyamara Yezu Kristo we yaratwibwiriye ngo ntagara abavuga ngo data ngo bazinjira mu bwami bw'ijuru, ngo ahubwo abakora gushaka kwa data. Mbese nijya gukora gushaka kwa data ni ngombwa ngo ngutumire ngo umenye ko ndagukoze. Haleluya. Reka nkubwire mugenzi ugana mu ijuru, mu minsi ishize nasuye abarwayi ndabasura, ndangije ndavuga nti ndarangije. Haleluya. Karangiza ngewe rwose ubu ngubu ni ukuvuga ngo naragize gutya ndaparika, ariko nongeye guteguza abagenzi bagana mu ijuru mu minsi iri imbere. Ntimuzanyumve, ntimuzategeze ko nzabaha raporo ngo urumva ngo nagiye gusura abarwayi aha n'aha ngo byageze gute. Icyo Yezu yanyemereye kandi ngiye kuzabakorera mu gihe kigiye kuza, nzababwira ibyo nabonye aho nagiye uko byagenze, ariko nzaba ndi kubasezeraho ku kintu cyitwa kubaha raporo y'aho nagiye. Oya, bitazavaho binagaruka byitwa yuko rwose mama Louise atanga raporo, ndetse na Yezu Kristo akajya akavuga ati mwana wanjye raporo warengereye uyu munsi ntago nkwandike kandi navunitse. None rero mugenzi ugana mu ijuru, nzajya nkubwira gakeya, nagucaniye itara, nagucaniye urumuri kandi ntago ryigeze rizima. Bityo rero bamaso ukomeze ukurikire tugende. Haleluya. Nanjye ubu ndi kurwanira ubwami bwanjye, nanjye ndi kuvuga ni nanjye nzinjire mu bwami bw'ijuru. None se ninkomeza kujya nkora nkubwira yego nkakuboneshereza aho ngewe nzaba meze nte? Niyo mpamvu rero ndi kubabwira abagenzi bagana mu ijuru, mu minsi iri imbere mu cyumweru gitaha tuzatangira nzakubwira aho nagiye uko byangendekeye hose. Yezu Kristo yarambwiye ngo mbikubwire, ariko nimara kubikubwira ntuzongere gutegereza ngo mama Louise ngo azatubwire uko babakene bameze. Aho biri ngombwa nzajya nkubwira ko ntakubwiye ujye umenya ko bihari. Umugenzi ugana mu ijuru umwe arambwira ati mama Louise ubu se muzongera gufasha abakene ryari? Ngo nimbishobora nzabafashe. Ndamubwira ntumva rero igikorwa cyo gufasha abakene cyatangiye ni ikizahora, wonaga kuvuga ngo n'uyu munsi cyangwa n'ejo. Niba ushobora gufasha ufashe, ntabwo bikizaba ari cya gikorwa nzajya mbahera raporo ya buri gihe. Oya, mureke tuba abagenzi bagana mu ijuru kandi tujye twiga twumve. Haleluya. None rero ndavugaga ingorane abakozi b'Imana bafite, ndavuga ingorane abakozi b'Imana bafite cyane cyane yo kuba ubuzima bwe buba ari rusange, abantu bose bakufataho ijambo, watambuka ngo ariko ngo ubundi ngo ariko ngo atambuka neza, cyangwa ngo nabi waseka ngo ariko ngo aseka nabi ngo cyangwa neza, kandi abandi bo batabibabonaho. Rero ndagira ngo mbabwire abagenzi tugana mu ijuru, ibi bintu ndabivuga mwarangiza mukavuga muti wenda ni ikiganiro. Ni byiza ko tubiganira ndetse tunaseka, ariko ndagira ngo mbabwire ngo ni ibintu bigoye kuba mu bantu bagujambura, wajya kuvuga akajambo ntikagarukire hafi aho, ni ikibazo. Yezu Kristo yangiriye ubuntu kandi ndamushima, arabireba arambwira ati ngiye kuguhisha. Impamvu yampishe rero ndayibabwira. Ngewe rero nkunda kuganira, nkatera ibiparu kandi ngaseka cyane nkanizihirwa. Yezu Kristo arambwira ati maze atutazavaho unabicumuriramo, ati ngire hariya maze ibyo biparu nabyo biceceke. Muvandi nguterera igiparu cya Yezu Kristo nkabikubwira uko nguko kandi ukanezerwa buri munsi. Nibyo naho babandi baza inzenya, yewe we inzenya ndazifite nyinshi cyane, nshobora kuguterera urwenya ukirwa useka, kandi rumwe ruvaho haza n'urundi. Ndazifite nyinshi pe, kandi
nyinshi ziba ziri muri jewe nta nubwo ari no kuvuga ngo nizo nagiye kumva ahandi oya ndazifite inzenya ariko noneho Nyagasani Yesu yarambwiye ati ni igihe cyo kuguhindurira ingendo ntabwo nyiterera abantu urwenya ngo bisekere ahubwo ndi guterera abagenzi bagana mu ijuru ikiganiro ndi kubaterera urwenya rutuma urugendo rurushaho kuba rwiza kandi tukagerayo tutananiwe nk'abigishwa bajya Emawusi ubu nibwo butumwa mfite haleluya haleluya none rero mugenzi ugana mu ijuru Nyagasani Yesu yavuze ati reka nkwihishire nuko ababona abantu bashobora kukumaraho amavuta kumaraho umuntu amavuta mu minsi ishize nabivuzeho navuga ntari igihe abantu baza bakakujambura umuntu ni ukujondora kugira gute bakaba batuma utambese isaro niko babyita kandi burya isaro kurita abantu bose byabashobokera kandi burya ngo gushungura ntashobora kukuburamo inkumbi kuko uri umuntu nongere mbabwire ngo abatagatifu bujuje ubutagatifu n'ibikoresho by'ubutagatifu ntabwo bakiri kuri iyi si twebwe rero turi muri kiliziya ikiri mu rugendo ya kiliziya yivugurura uko bwije n'uko bukeye duhora mu isakaramentu ry'imbabazi kuko turi abanyabyaha ibyaha dufite biraterwa n'ikintu uko tucyambaye uyu mubiri uyu munsi uyu mubiri uzaba utagifite ijambo utakivuga kuri twebwe tuzimuka tujyaho umubiri utavuga aho rero ni hirya y'ahangaha ariko igihe cyose tugihumekera ahangaha ndikubwira abagenzi bagana mu ijuru ndikubwira umuntu wari we wese wajyaga areba umuntu akavuga ngo ari kuri iyangwa buriya ngo ntiyageze iyajya oya ntawe uragera iyajya twese turacyari mu rugendo hari abagenzi bagana mu ijuru bajya bambwira ngo mama Louise ngo rega wewe waratambutse ngo twebwe udusare tuzagende nkawe nanjye ndacyari mu rugendo bagenzi tugana mu ijuru nanjye ndacyari mu rugendo niyo mpamvu ngomba guhora nitwararitse ku gato no ku kanini kugira ngo ibyo nakoze bitazambera impfabusa haleluya turacyambaye rero uyu mubiri ni mubi Petero yabwiye Yesu Kristo ati naho byagenda gutati ngewe ntabwo nakureka naho abandi bose bagutage sinaguta n'abandi basubiramo gutyo kubera Petero ariko se ntibihashize akanya gatoya ati nge simuzi uwo muvuga ntabwo muzi uwo muvuga zisake ntiyabitse amaze ku myaka na gatatu si nguwo mubiri se nguwo twambaye ibyemezo turabifata tukaniyemeza ariko gusohoza icyo twiyemeje bikaba ikindi kibazo kidukomereye niyo mpamvu ngewe ndabwira abagenzi bagana mu ijuru ngewe ndikwibwirira abagenzi bagana mu ijuru mureke buriya biri mu bintu bigiye kuzoroshya urubanza kuri twe mureke gukanura amaso abandi irebe wowe wirebe nushaka kujya ugenda wiyunamiye wireba wowe niba kubwira bati umuntu hariya rwose yibye uvuga uti mva nanjye Nyagasani nashyize ahagaragara nahagaragara niba bavuga bati umuntu rwose arasambanye uti mana we ubu se ngewe Nyagasani nashyize ahagaragara ngize ngo nakoroherwa mbese gutyo umenye ko nawe Nyagasani nashyize ahagaragara ibyawe ndetse ibitekerezo biri mu mutima wawe waseba kubera rero ko Nyagasani atagushyize ahagaragara wireba ibya mugenzi wawe wibuke ko Yesu yakubwiye ko atari wowe mucamanza hahirwa haleluya abadaca imanza kuko nabo batazazicibwa hagowe abaca imanza uyu munsi kuko nabo bazazicibwa haleluya ubwo rero kugira ngo utazacirwa urubanza kandi urubanza rurahari urubanza ntabwo ufite mugenzi ugana mu ijuru wenda uyu munsi ushaka kugerageza gukuraho urubanza ariko amadosiye yagushinja arahari maze rero uko ugenda worohera abandi niko nawe Imana igenda igushyiraho marayika wo kukorohereza niyo mpamvu rero ndi gutumira abagenzi twese tugana mu ijuru ntimureke tugendane na marayika utworohereza haleluya Imana rero iduha umugisha mu by'ukuri rero ibyo navuga ingorane abakozi b'Imana bahura nazo ni nyinshi pe ariko mbaye mvuzemo izo ngizo hanyuma nawe uzagenda ureba n'izindi ariko se narangiza navuze ku bantu rwose bahinyura cyane ko narabivuze ariko ndabisubiramo guhinyura ubuhanuzi ni ikintu gikomeye cyane umuntu akaza yego wenda sinanze ibyo nkubwiye niba wumva utabyemera byange ariko mu kinyabupfura umuntu akaza akaguhagarara imbere akifata mu gahanga ngo mwigeze abatekamutwe ariko muvandimwe umunsi wanyise umutekamutwe Imana ikaza kukwereka ko ntari umutekamutwe bizagenda biti jewe rero njye mbwira abantu nabwiye Yesu nzagukorera ariko jewe uzagihera umutima nk'abana batoya ndagenda rero jewe reka mbabwire bagenzi tugana mu ijuru ngewe buriya nzikuregana ngenda nkabwira Yesu ariko wari uzi ko nayo mubwa kantuka kandi mbimubwira rwose kandi Yesu azi ko mbabara koko
ngo namara kubivuga agambwira ati bagututse ni rwose ngiye banutse kandi nta kintu rero abatwa ngiye nagiye mbabwira icyo wantumye aho kugira ngo bacyumve igihe barantuka aho se bantukiye ikiho aho nyagaze uko bantutse Yezu ati byihorere ndakubwiye yuko uzajya utambuka turi kumwe ariko kandi ni ijambo ry'Imana reka rero nkubwire mugenzi ugana mu ijuru ijambo ry'Imana ritubwira yuko Imana nimara kohereza umuhanuzi nyine izageze namukurikiye kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo kandi umuntu utazumva icyo uwo muhanuzi azavuga Imana yabanje avuga ngo nzashyira amagambo yanjye mu kanwa ke ajya ababwira ibyo mubwirije byose kandi umuntu utazumva amagambo yanjye ayo uwo muhanuzi nyine azavuga mu izina ryanjye nzabimuryoza ubwanjye bivuga iki wa muntu araza ariko ntutinye uwo muntu ahubwo tinye uri inyuma ye uri inyuma yaje kukuryoza cyangwa se kuguhemba akazi kawe rero intumwa ntiyicwa nuko Yezu Kristo akavuga ati reka nze byihorere ndigirayo yewe ni benshi cyane bajya basohorezwa mbese ubuhanuzi bugasohora ariko bababaye bakakaye ngewe ku buryo niyo ngiye mbwiye umuntu Imana irambwiye gutya na gutya nkabona ntagashaka kubikora ndavuga ni Yezu mubabarire kuko ntagaza kaga kamutegereje buriya rero ngiye sinjya nukuri nubwo ndegana ariko ntabwo njya mbwira Yezu ngo ngwino ubereke ko ari wowe twari turi kumwe yarabimbujije we najyaga mvuga ni none uri Nyagasani ni ngwino umwereke ko ari wowe twari turi kumwe Yezu yaza akamukorera ikintu nanjye mwumva kirandemereye avuga ndako Nyagasani none byahindutse hari ukuntu nyine Nyagasani ajya turwanira rega arabikora mwa bagenzi bagana mu ijuru mwe nukuri Nyagasani arwanira abakozi be kugira ngo yemeze ko ari kumwe nabo arabikora kuko we wenyine yaravuze ngo wenyine yaravuze ngo niwe uzajya asohoza ibyo ubuhanuzi bw'uwo muntu niwe wenyine uzaza kubwisohoreza none rero niba avuga ngo mugomba kumutinya mugomba kumwumva avuga ngo ni umuntu ukomeye ugomba kuvuga bikumvikana rero hasa nk'ahubwo nawe Nyagasani Yezu yambwiye ngo ureke ibi ngibi ngo ariko iyo Mana di ngo ivuga ngo bakaguhanurira batari ko nyamara ureke ubusambanyi kandi uri mu busambanyi bwihishe Imana iracyakwigira ubuntu burya Imana igira impuhwe ukajya mu busambanyi ikakwihorera ukibika kwihorera yagera ikavuga iti maze rero mwana wanjye birahagije rekeraho wararyohewe rero ya ntabwo nabireka Imana noneho yabona udashaka kumva ikubwira mu masengesho ikaguha n'ibimenyetso yaragize abona utangiye kwinangira ikohereza umuhanuzi akaza ati rero Imana yakuntumye birambwira ngo ureke kuguma kwiba areka yo Mana areka Imana yanyu yewe kandi ubwo urumva birahura n'ibyo wari usanzwe uzi Imana yari maze iminsi kwibwirira aho kugira ngo wemezwe n'ibyo ahubwo wowe ukomeje kwinangira areka yo Mana yewe Imana rero aho byabereye abantu bose biyise abakozi b'Imana Imana irakwihorera uzi ikizakurikiraho izaza noneho kubyerekana kandi nibyerekana no kuri Imana igushyira ku karubanda abantu bose bakazamenya yuko wari umuntu burya wishushanyaga ibyo rero nibyo bivuna cyane burya iki gutumaho umuhanuzi mwibanga ushatse wenda nubwira umuhanuzi ngo ndabyemeye ngo rwose ndabyemeye oya niba ushatse rero iturize ugende wegere Imana mwibanga ariko ntabwo ari ngombwa ko umuhanuzi amenya amakuru burya uzi ko Imana igituma umuntu ariko ikamucira amarenga ariko ntimubwire ibyo ari byo ikambwira ngo genda umubwire areke wenda itabi ni urugero hari abantu ajya ntumaho Yezu ngo genda umubwire areke itabi ariko buriya kubwiye ngo reka itabi ni ukuvuga ngo itabi riba ryamaze kuba ikintu gikomeye kuri wowe hagati yawe nayo noneho naza ubwo nkavuga mva ngiye yambwiye ngo reka itabi niba unywa itabi niba ari itabi ryo mu mwuka kuko itabi ryo muri ho naryo ribaho ubwo urumva ko naramenya uko bimeze wowe aho kugira ngo ndwanye ahubwo reba niba kuko usanzwe urinywa urireke maze urebe ko umuhanuzi azakugarukaho hari abantu rero nabo uyu munsi biyemeje akagaruka ngo Imana ko yambwiye ngo ureke itabi ngo kuki utarireka ibyo nabyo tuzabireba uko abantu bamwe bakorera Imana mu buryo butari bwo bakangiriza umurimo w'Imana hari abantu bagize umurimo w'Imana abo tuzabavugaho ubwo rero mugenzi ugana mu ijuru n'Imana yagutekereje ikakwerezaho umuhanuzi reba icyo umuhanuzi avuga hanyuma urebe niba kikureba koko wikosore maze urebe ko umuhanuzi azagaruka iwawe ngo aje kukubwira ariko niba akubwiye ukinangira ubwo ni ukuvuga ngo Imana izakomeza kohereza abahanuzi nyuma yaho iziyize iyo yiyiziye rero aho niwe ngewe Yezu yambwiye ati ntuzongeye gusabira abantu uko niyizira kuko iyaje araza nyine kandi ngewe ntabwo
ntabwo njya nishimira. Hari abakozi b'Imana bajya babyishimira ngo ngewe ngo umuntu ngo yankubise urushyi ngo ruhita ruhinamirana ngo undi ngo yaragize ngo baramwica. Mukumva ngewe ntabwo bijya binezeza, ntabwo binezeza rwose. ngo wundi ngo yavuze nabi ngo nuko ngo bamugira guri cyangwa ukumva nyine ibihano, ukumva abakozi b'Imana baragenda basa n'ababyirata. Ngewe rero naho igihano cyaba ku muntu wangiriye nabi, Mana ndivuga niko umbabarire sinkimenya, kuko ninkimenya ndibuze kuvuga ngo yengwawa kandi sinshaka kubivuga. Nyagasani mbabarira ntumbwire iby'uwo muntu. Ngewe rwose ngewe niko njya musaba Yezu Kristo, ngewe naramusabye naramwibwiriye ntimbabare. Umuntu yaramemukye kandi amemukira byitayeho. Ni benshi nyine hari ukuntu bahemuka, ariko wenda aka kanya reka ntanga urugero rw'umuntu umwe kandi ari byo nsorezaho. Umuntu agira gutya aramemukira, ariko amemukira byitayeho, ndababara kandi ndarira. Amarira y'umukozi w'Imana rero burya Imana niyiyahoza, icyo nacyo uzicara ukizi. Nuko Nyagasani Yezu rero araza narambwira ati rero ngiye kuguhorera kuri uriya muntu. Ariko uwo muntu uburyo twagonganaga n'uburyo yampemukiraga bwajyanaga mu ijambo ry'Imana. Ubwo niyo mpamvu ndi kubikubwira gutyo. Igihano cya mbere yabonye, nagiye kumva numva abantu baravuga ngo waruzi byabaye kuri runaka ngo burya yapfushije umwana we w'imfura. Birambabaza, ndavuga ntakose Yezu koko. Newe Yezu ariko akambwira ati ntumuririre kuko igihano kiracyakomeza. Bukeye bati n'uwakurikiragaho yarapfuye. Ayewe Yezu, ariko se koko mwami wanjye ubuzungu kuko kandi bose bagapfa rwose bitunguranye. Mbese ibintu umva wenda ntago ari ibyanjye gusa, njya mvuga nti ntago ari ibyanjye gusa Yezu yamuhaniye, hari n'ibindi. Ariko icyo nashakaga kuvuga abagenzi tugana mu ijoro, burya nukora mu jisho ry'umukozi w'Imana ujye umenya ko ukoze mu ijisho ry'Imana ubwayo. Keretse yari umukozi w'Imana abeshya, ariko iyo ari Imana y'ukuri ubwo ubukoze mu jisho ry'Imana. Kimwe nuko iyo uhaye umukozi w'Imana y'ukuri buryo ubuhaye Imana. Haleluya. Hari abantu bajya bambwira mama Louise urabizi, uzi ko naguhaye amafaranga 10,000 bugacya mu gitondo umuntu akanyishira 100 naranibagiwe. Yego wahaye Imana se yewe ntago ndamwamubwira niko sibyo biragutunguye. Haleluya. Shimwa Yezu. Hari n'ibindi ntazababwira abagenzi tugana mu ijuru, kubera ko icyo Imana yagize cyo kibari cyo. Iyi Imana yakugize mutagatifu ikakugira haleluya muzima uburi we. Haleluya. Nakabone naho abantu bakubona nk'uwapfuye ariko buri muzima. Haleluya. Lazaro barabonaga bati yarapfuye baranamushyinguye, ariko Lazaro yari muzima kuko yanasohotse mu mva. Haleluya. Amen. Haleluya. Yararanutse ariko Imana imusohoye Lazaro ntago yagiye kunuka. Haleluya. Nubwo rero Lazaro yari yarapfuye mu maso y'abantu bari bazi ko yapfuye, ariko ku Mana yarizi ko ikiri bukora ikizi, maze kuri kubw'ibyo imuzigamira ubuzima. Nubwo Lazaro yongera asubira mu mwambaro w'ubuzima arasohoka. Haleluya. Kubera Yezu. Ni Yezu rero nkubwira, ntago nkubwira ibyanjye gusa, ariko Yezu Kristo ngewe njya muhagarara nkamubwira ni Nyagasani nzajya mbivuga. Ntabwo yigeze ambuza. Ejo bundi mu minsi ishize yarazarambwira ati ariko ntabwo uzi ko nakubwiye ngo icyo nkubwiriye mubwire rero kivugira ahagaragara. Niba ndabyibuka ngahita mbyina ndabivuga. Ndavuga n'ukuntu ugira neza kurushaho, ndavuga n'ukuntu twambika imyambaro myiza, ndavuga n'ukuntu rwose ni mwiza Yezu. Niba mukorera umugomeho, ngewe nicyo ngushishikariza. Erega ngewe mbibabwira ngira ngo mumugomeho, kandi yaza kuba ndi igisambo ariko babwira ngo ahangwe ni mumureke. Oya ngewe ndavuga ni mumugomeho kuko ari mwiza. Haleluya. Mugomeho muvandi. Imana iguhe umugisha. Abantu bajya bambwira ngo mama Louise ngo dukundishije Yezu. Haleluya. Mbega byiza. Ndifuza ko Yezu akwegera kandi nta shyari ngufitiye. Nushaka ugenda umwegere kurusha uko nari mwegereye ntacyo bintwaye. Haleluya. Imana iguhe umugisha, kandi umwanya wanjye ntabwo uzakubuza uwawe kuri Yezu, n'uwawe ntuzambuza uwanjye. Kubw'ibyo rero kuri ibishoboka byose umwegere kurusha. Haleluya. Imana iguhe umugisha muvandimwe, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.